물이 여기는 게 좀. Scuga nyere oneza neza eh wagira ngo aya mashuri no yera mfashe bituma naryama yewe kayewe kambira sista ndebe kuranza nyere ka brosada kanze ni boros neri we neri we neri what's up none wanze ne ka brosada na na krogate nki brosa wan aumenya aho inuganisha aumenya ko nyiramuka urankunda macuza utazongera kukubona anse uri borosereza mwangaho yego yego reka nsohoke nyine tumari mfite yego Hola. Bitte Jos. Wir müssen mich jetzt was nehmen. Okay. Niko schatz ich du. None se kumbona usa nk'umunyataro ubundi ubu ngubu uzi guteka sote zibanze na dodo uzi se patro sinkubeshye rwose natangiye guteka kuva kera njye natetse nkiva no mu nda ya mama urumva kuko twebwe sinkubeshye twaratekaga ntibagabure kuko urebye ubu ngubu njye nzi no guteka urura mu mboga kandi uretse n'ibyo ngibyo ibyo ntabwo bikaze cyane njye ndakubwiye ngo nzi no guteka nkafata amazi nkayateka nkayatogosa nkayacanira yarangiza agahinduka amata none urambwira ngo ifiriti zivanze na dodo ibyo ni akantu toto kuri ngiwe wikabyo ashaka do ibyo ntabwo bibo nta muntu wateka amazi ngahinduka amata ubundi se patro hano ko numvishije ngo hari yose bimeze bite ko mabuja yambwiye ngo hari umuntu wavuye yose ngo yavuye kwiga yose ko ntawe nabonye ari hehe reka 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 yose boy bavuga bakubwiye ni njyewe ni njyewe nubwo ubona mfite isura nk'iy'abanyagitarama tu umva ayi na bite wiyi bite sheri tumvanye inkuru nshaka kugutera sheri mu kandi wungezeho tuzajya gufata breakfast nzamuke duhure sawa tubonane nta kibazo turakwigeye sawa Sabrina mama gena no karahiye Ela bitese cyane sawa sherie sha ndabona ukeye oya ni bisanzwe eh nawe wari umeze neza ubwo sha ndameze bo ngaho mbwira amakuru ikize igikarasi cyo cyatumye wigendera ngo wibeshya abantu ngo arakwanze ngo uri igikara nabagenze ndabona koko kwimutipe kukiyifata nk'imbogo koko njye hari ikintu kimbabaza uru rugo rurakize nta kintu kibuzemo ariko ukabona umwana wabo yifashe nk'imbogo ndebera nk'iyi nkweto ngo yavuye USA uzi ko inkweto nanjye ubwanjye ndi umuturage wiviriye iyo ngiyo za nyakarero ntatinyuka kuyambara koko gusa mabuja nyumvise mvuga umuhungu we nabi nabonye amukunda kubi yanyica
Nanyica kabisa gusa nyine ashaka kubisi ibintu rwose. Ngiye ashira ati ngo hano muri no kayitse haje umutipe ngo uvuye USA cyangwa Rusiya azanye amadolari. Harahirwa umukobwa arimo aratereta. Gicuki ntaraguha inkuru. Uzo umutipe avuye USA uba ari kunereta. Ubyumve nshuti ndaryoshye ndabafite abakobwa binaburikaritse sinzi. Wagiye uterwa n'umutipe uvuye USA. Wow, uraryoshye n'umudiaspora. Nyine ni ryo ryoshye n'amadolari. Nkunda. Amadolari. Umutipe wifata n'ibisatsi bimeze nk'iby'imbobo. Iyo ngira amerwe nkavukira muri uyu muryango. Nari kwifata neza, nkiga neza. Nanjye nkaba umukire nk'abandi. Nanjye ndaye barasha. Amahirwe waya. Alexi. Amasana yavanga ni insenda. Mabundi muri aba muturaguye ubanje mona Alexi. Tambere ka kuza kubikora ariko. Alexi. Si gihungu cyanjye noneho. Alexi. Kani mauja? Yiga kazi karagenda rwose nta kibazo. Te maze kumenyera ibintu byose ndabikora nta kibazo kandi numva maze kumenyera. Wiki? Si kibazo. Nakaje natetse sate ntiyagira nkavanga mu amazi naho ubundi karagenda pe. Mwiyango kwa kasikalira neza kubyina icyo wakoze ejo ko numva ntabyumva neza se mva mwana kumva rero ndagukata ndagwanze umenye ubwenge aho iki cyangwa n'undi ngo umwana niwe ubona maze Alexi rero ntabwo mba nakubwiye kuri ako nkwanze banguhana kubona wewe nzagukata ntabwo byakubabaje cyane ariko ni ikosa wakoze ugomba guhagaze witwararika neza ibintu birahenze ibintu biravuna kubishaka reba amafaranga uri gukorera nta kuvuna wowe cyane rwose mabuja simubeshye kandi navuye iwacu rwose iwacu dukeneye turi abatindi nta kintu tubifitiye n'amashuri dore yaranze niyo mpamvu naje gushaka akazi none rero ndakwinginze rwose nuzajya ubona nakoze ikosa ujye umpana umpanure nzajya numva rwose kandi ndi umwana mwiza sinsuzugura nta nubwo nkorakora siniba rwose n'iwacu barabizi nanjye narabibonye niyo mpamvu nkwica aje hano nkuganirize nk'umwana wanjye ntabwo uri nk'umukozi aha ngaha ngo umukozi apfa kuko abonye kose umukozi ni umuntu umukozi ni umuntu bisinkari niba iki noneho nk'uko abyaranye hajyanye ngo nibyo mwataye guca mw'abana amerika mwataye guca koko amafaranga yagutayeho gusa abo wowe meri meri I'm looking like Kanye West. Manawe, Pato, Jewe na avu kanaka wanje. Nuka mbili muno ambaye neza nga avu. Merci. Chakora, ukura sa mungu ambaye wese. Nani chama hajirai. Chama singa gafa. Nani niye manza ngawe neza kulicha. Ijano kulimi. Chakoza, tonto. Niye wa home. Niye wa home ambaye neza. Desi nani mkoka wa tereta ngaza kwa angete. Alexi, nao. Não fica por aí. Mas você era quem vai nos ouvir no bona. O que é que se diz? Zival que não veio. Não veio. Não, não. Você não era como cara. Agora não vou ser por aí vamos. Aí correu. Vamos para o chão agora ganhar. Zami mobi é nisso. Não é que zami não gosta de zami. Mas aí por agora vamos para o chão agora ganhar isso. Mas mesmo. Aí quando a Jackson mudava não é como para o chão agora ganhar isso. Ele mabuja mesmo. Ele é muito melhor do que zami. O sério com
Imani chako usanya Alexi. Kura kasi kwenye neza. Jackson, kujie. Mary, na inje gura na mkoga na kugira. Ondi na kugira nije na mkwanda. Kuna ise mkwanda. Kuyo kutake rero. Kusara arasa kutani mkwanda wa afimine ya misiyo. Nyumvira mama nawera. Na hekare. Nje kuvanyi vahari. Ubuse na gwarumbu. Nje gura nura mkoga. Ura mkoga kirika na hita agigira. Nibwenda nahita naga ariko narinzi kugonje none mfite freedom hajeje akumere nawe je wamereye umana ubuzi ko ntumva okay sanga oje ingirara zesha yes mchomba uyu ni Max wa kino Muri ese walaye. Eh? Ahumva ndakanyagutse muri mu bipondo man. Ahumva se ahubwo mufataga uma mani mwite mu ngo hano mani twi twiciringira wakino. Eh muri cyurwara mani twi mwite mu ngo. Ari biwa. Wakiwa kitombo. Nanti ya menyo na ya chatiri mpando urumva banze tumwane nka nguhinja no go aho kuri kambabwi genza hana reka tubireka kuri ni munza ubu genza hana nyuma tashye gutse rahiranga nka yanga kandi mukanya namubonye gatanya nyuma taha
Nanjye yamenye urumva yamenye nayanjye shatira impando urumva banze tumwane nk'abahinja none mane shubundi ngambo kumugambi nuwo ngwa mane kumugambi nuwo ngwa urumva mane kana yeka ya She wanted us to know what to do, and I'm given. She far away. When they say, if you don't be just in a van, you will say, Namadora in us, and yet, cigarette, you know, I'm going to tell you, and you know what? Yes, so Christ, I want to share a nice one. I'm a good idea. Umfasha nari nkumbuye amadorari ntushobora kutsumva. Yego yashashiri. None se? Yashashiri amadorari. None se? Kibabagwe cyakora nta amadorari nyifite. Mu mufuka mfite minote ya 5 yonyine. Nta amadorari ugifite. Ase umuntu uvuye muri yose nk'aya amafaranga amushira na kakanya gute ko. Shiri, no, no, ndira madora. Ye kwenye, nawe se tafike twavugane. Oya sha shiti, uziko na inzi kunkunda kuko byukuri. Byukuri? Byukuri ndimbe amanone, wari uziko nge na Sanchez. Baga ti, peri bana n'amafaranga ufite n'izo ngo kwa. Yewe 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 gambe gambe gibintu sirei queen morewe. Kuntu nanze wa mwana wankundaga byukuri amadora arashize birombe.